Amakuru ababaje azindutse avugirwa hariya mu karere ka Kamonyi gaherereye mu ntara y'Amajyepfo y'u Rwanda, ibihabereye biteye ubwoba abagiye batandukanye bose bumvise ibizindutse bibera muri kano karere ka Kamonyi. Mbese ni ibiki byaba bibereye muri kano karere ko abantu benshi cyane bakomeje kugenda bababazwa n'ibibereye muri kano karere ka Kamonyi? Byinshi rero urimo uragenda wibaza nibyo tuje kugenda tubasobanurira mu makuru yacu y'uyu munsi. Reka rero dutangire n'inkuru yacu irimo iragenda igarukwaho n'abantu benshi cyane bagiye batandukanye bitewe n'ibyo umuturage wo muri ako karere akorewe asanze yakorewe. Ni ibintu rero byagiye bitera abantu benshi guhangayika, abandi nabo nyine bongera kuvuga ko muri iki gihugu cy'u Rwanda harimo abagome benshi bitewe n'ibyo bakoreye uyu muturage. Ni umuturage rero witwa Pasiteri Karegeya Boniface utuye muri kano karere ka Kamonyi mu murenge wa Remera wo muri kano karere ka Kamonyi. Ubwo rero yararyamye mu rugo rwiwe bwo hari mu masaha y'ijoro ngo hagati ya saa saba ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa gatandatu 2025, ngo rero ngo yumvise ibintu mu rugo rwiwe ngo agiye ngo kureba ngo abo bantu arababura, ngo kuko nyine bari basanzwe ngo baza kumwiba, ubwo ndavuga ibisambo, ngo bari basanzwe baza kumwiba ngo bakica amatungo yiwe, ngo inka ziwe ndetse n'ihene ziwe, ngo noneho bagafata ihene ngo kugira ngo banamusuzugure ngo bakayibagira mu rugo rwiwe, ngo bamara kuyibagira mu rugo rwiwe noneho bagahita bajyana inyama. Ni ibintu rero ngo bikomeza kugenda bibabaza uyu muturage, ngo rero ngo yabyutse ngo n'ubundi azi ko ari ibisambo bigiye kumwiba, byaje kumwiba amatungo yiwe, ngo arashaka araheba, ngo rero ngo ahita asubira mu cyumba, ahita asubira mu nzu araryama. Rero ngo mu gitondo cyo kuri iyo tariki twavuze haruguru nibwo ngo umugore wiwe yasohotse hanze ajya inyuma y'urugo, ngo agiye inyuma y'urugo ngo ibyo yahasanze biteye agahinda n'umubabaro, kuko yasanze amasina yiwe zose bazitemaguye, noneho bafata ibitoki byari biri no kuri ayo masina barabifata nabyo barabicakagura. Uyu muturage rero avuga ko atari abajura ahubwo baje kumwiba, ngo ahubwo ngo ari abagizi ba nabi, ngo kuko ngo buriya umujuri yaje kukwiba ajyana ikintu yaje kukwiba, ngo ahubwo we ngo bafashe n'ibyo bitoki barabifata barabicagagura, ngo kugira ngo bamwereke ko atari ibisambo ahubwo ari we bashakaga. Rero uyu muturage nyuma y'uko ibyo byose bimaze kuba nibwo yahise avuga ati ko we yishinganishije mu nzego z'ubuyobozi bitewe n'ibyo abo bantu bamukorera, ngo buriya ngo baba barimo baramuha isomo, ngo kuko ubu ngubu niwe bashaka, ngo niba ibintu byose baza bakabyangiza mu rugo rwiwe, bakaza bakabaga ihene ubundi bakajyana inyama, ngo noneho kuba banadukira insina ziwe barazitemagura, turumva rero ko ari we ugiye gukurikizaho. Niho rero ahera yishinganisha, ndetse n'abaturage nabo bavuga ko nyine uyu muturage agomba guhabwa ubutabera bitewe n'abo bantu bakomeza kugenda bamwangiriza ibintu byose atunze. Ubwo rero iyi nkuru yari ikimara gusohoka, twagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi ndetse n'ubw'umurenge, ntihagira byinshi badutangariza, kuko nihagira ibyo badutangariza tuzabigarukaho mu makuru yacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Si rimwe si kabiri inzego zigiye zitandukanye zihora zigira inama abantu kudakora ibintu nk'ibi ngibi, ariko nyine ko umuntu wese aba agomba gukora ibintu biciye mu mucyo, aho gukora ubugizi bwa nabi nk'ubwo bakoreye uyu muturage. Rero namwe murimo muragenda mubibona ku mafoto, murabona ko bafashe rwose urutoki rwiwe bararutemagura, noneho bafata n'ibitoki byari biri kuri izo sina nazo barazitemagura. Ati ni ibintu rero byagiye bibabaza abantu benshi cyane bagiye batandukanye. Niyo rero inzego z'ubuyobozi
zihera zivuga ko abantu bakora ibintu nk'ibi ngibi batazigera bihanganirwa ko bazakurikiranwa paka babonetse. Rero reka natwe dusoreze hano n'iyi nkuru yagiye ibabaza abagiye batandukanye bose bo hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda. Ari nako nanakubwira, niba ari ubwa mbere dusuye, nyarukira munsi y'aya makuru urabona ijambo subscribe cyangwa se abone, ukandeho n'akazugira kaza nako ntugasige nako gakandeho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutse. Imana yo mu ijuru ikomeze ibane namwe mu byo murimo byose bigiye bitandukanye.